Haleluya, haleluya. Bagiye kubasuhuza. Amahoro y'Imana bane namwe, inshuti z'umusaraba. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana nk'uko dusanzwe tubimenyereye, ifunguro ry'umunsi Imana yashimye ko tuganiraho. Buri wese turi kumwe cyangwa ukurikiye ijambo, reka dufatanyirize hamwe gusenga Imana kugira ngo twumve ijambo ry'Imana. Mana yacu, Mana ikomeye cyane, turi imbere yawe, turakwifuza ko waza ukayobora buri kimwe muri twebwe mu izina rya Yesu Kirisito. Aya masaha tugiye kumva ijambo ryawe, tuzanye imitima imenetse. Reka ubanze udutunganye Kirisito, udukureho umugayo wose, ntaba ari twebwe, ahubwo icyubahiro cyawe abe aricyo kiba mu izina rya Yesu Kirisito. Turagukeneye rero, ngwino utuyobore, ngwino uyobore ibitekerezo byacu, ngwino uyobore, Mwami Imana, buri kimwe kuri twebwe kugira ngo ijambo ryawe rihindure kandi risenye, ryubake. Urakoze rero kuri kumwe natwe mu izina rya Yesu Kirisito Umukiza wacu, amen. Nshuti yanjye garuka igihe kikiriho, nshuti yanjye garuka intambara ni nyinshi, nshuti yanjye garuka itaraca amateka, nshuti yanjye garuka urugi rutarafungwa, nshuti yanjye garuka igihe kikiriho, nshuti yanjye garuka intambara ni nyinshi, nshuti yanjye garuka utaraca amateka, nshuti yanjye garuka urugi rutarafungwa. Hari benshi muri iki gihe birengagije bakibagirwa ko Imana ibabona, bagakora ibyo bishakiye umurimo w'Imana. Igihe kizagera bigaragare, ushatse wagaruka igihe kikiriho, Imana itaraza guca amateka. Nshuti yanjye garuka igihe kikiriho, nshuti yanjye garuka intambara ni nyinshi, nshuti yanjye garuka itaraca amateka, nshuti yanjye garuka urugi rutarafungwa. Reka nkwibarize mugenzi wanjye, se wabigenza ute Yesu agarutse akagushyira mu muriro hamwe n'abandi batigeze bagera mu rusengero? Ushatse wagaruka igihe kikiriho, utaragira ubwo wicuza. Nshuti yanjye garuka igihe kikiriho, nshuti yanjye garuka intambara ni nyinshi, nshuti yanjye garuka itaraca amateka, nshuti yanjye garuka urugi rutarafungwa, nshuti yanjye garuka igihe kikiriho, nshuti yanjye garuka intambara ni nyinshi, nshuti yanjye garuka itaraca amateka, nshuti yanjye garuka urugi rutarafungwa. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Tugiye kuganira ku ijambo rikomeye cyane. Ni ijambo nahaye umutwe uvuga akamaro ko gukiranuka. Akamaro ko gukiranuka rero tugasanga mu buryo bwinshi. Hari abavuga bajya mu kamaro ko gukiranuka bitewe n'uko kazana inyungu muri iyi si, ugasanga umukiranutsi w'Imana ahantu hose nyine ararinzwe, ibyo yacamo byose muri iyi si. Ariko njyewe nashatse ko tuvuga akamaro ko gukiranuka muri uru rugendo rujya mu ijuru. Haleluya. Akamaro ko gukiranuka mu buryo mbese bw'umwuka cyangwa mu buryo bw'iherezo ry'urugendo rwacu. Haleluya. Ni ijambo ry'Imana nasomye mu Itangiriro igice cya 7 umurongo wa 1, tukongera tugasimbuka tukajya kuri 23, tukamanuka hasi tukarangiza na 24. Hari amagambo akomeye cyane. Niba mwaragize amahirwe yo gusoma aya magambo, ni amagambo twabonye uburyo ki Nowa yarinzwe n'Imana kubwo gukiranuka kwe, uburyo abantu bose umwuzure w'abatembanye bagapfa bagashira kubera ibyaha. Imana yari irambiwe nyine ibyaha by'abantu ku isi, irimbura Sodomu na Gomora, irimbura mbese mu buryo budasanzwe. Imana iyo irakaye bitewe n'ibyaha by'abantu, ikora ibyo ishatse. Natwe turabizi yuko ku isi ya none, kubera ko ibintu namwe murabibona ukuntu isi yagiye yangirika, ibintu bigahinduka, turabizi neza ko ikintu Imana izarimbuza isi ni umuriro. Ariko ahangaha ho ni umwuzure Imana yarimbuje kuri iki gihe cya ba Nowa. Haleluya. Rero nashatse kugira ngo turebere hamwe akamaro ko gukiranuka. Nowa yakiranukiye Imana, abona inyungu nyinshi, abona. Reka dusome ijambo ry'Imana, turabyumva neza mu izina rya Yesu. Aravuga ngo: "Uwiteka abwira Nowa ati: Injirana mu nkuge n'abo mu nzu yawe mwese, kuko ni wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe." Haleluya. Tujye kuri 23: "Ibifite ubugingo byose biri ku butaka birarimbuka, uhereye ku bantu n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere bitsembwa mu isi. Nowa wenyine ararokokana n'ibyo yari kumwe nabyo muri ya nkuge. Amazi amara iminsi 150 agikwiriye cyane mu isi." Haleluya. Nowa yarinzwe no gukiranuka. Haleluya. Imana yararebye isanga Nowa afite umutima uciye bugufi, afite umutima wumvira. Ariko ikintu kibabaje cyane, Nowa ajya kurindwa kubera gukiranuka, we yari yarabibwiwe mbere, yari azi icyo Imana ishaka, yari azi mbega Imana yari yarabimubwiye ko igiye kurimbura isi bitewe n'ibyaha. Nowa akaburira abantu, akababwira: "Mukiranuke, mugire gutya na gutya." Noneho igihe kiranagera n'ababurira: "Iyi nkuge ndi kubaza, iyi nkuge ndi kubaka, ndashaka kugira, Imana yampishuriye ko abantu bazarindwa ari uko bazaba barayihungiyemo." Haleluya. Akajya aburira abantu, akababwira, akagenda ku nshuti ye magara akabibwira: "Ese nawe urahari, mbese uri tayari?" Nk'uko mbese muri kino gihe bagenda babivuga: "Uri tayari ngo nawe winjire mu nkuge, umuriro, amazi atazagutembana?" Haleluya. Akababwira, bakamuseka, akabata: "Rwose nawe uri kutubeshya." Baramupinga cyane. Ariko igihe cyarageze nk'uko Imana yari yarabivuze, amazi araza nk'uko dusomye ijambo ry'Imana, ibifite umubiri, inyamaswa, ibikururuka byose birapfa birashira, kuko ngo amazi yararenze cyane agera mu bicu. Ibaze nawe iyo umuntu yaguye mu mazi ukuntu mu minota mikeya ahita apfa. Abo bo rero amazi yararenze, ararenga, ararenga cyane. Kuko Imana yari yarabivuze, Nowa n'abe bose bari muri ya nkuge irareremba hejuru y'amazi, ntihagire icyo baba, kuko Imana isezeranya igasohoza. Haleluya. Natwe rero icyo twifuza ni ukugira dusabe Umwuka Wera atuyobore muri uru rugendo rujya mu ijuru. Twabwiwe byinshi. Nk'uko natangiye ndirimba iyi ndirimbo, reka tugarukire Imana, kuko natwe urwo rugi igihe kizagera rufungwe, nk'uko inzugi zo mu gihe cya Nowa zafunze. Umuntu wese utarumvishe ngo yinjire muri iriya nkuge mbere, nta bushobozi yari afite bwo kwinjiramo amazi yatangiye kuzamuka. Ntabwo yari afite kubwira. Yewe, wenda hari n'ababwiye Nowa ngo: "Nowa, tubabarire ufungure." Ntabwo Nowa yari bufungure, kuko ntabwo ari we wari wafunze, ni Imana. Haleluya. Natwe rero ubu ngubu turi kuri iyi si dufite amahirwe akomeye cyane. Umwami wacu Yesu yaje ku isi kugira ngo aducungure, adukureho ibyaha, adukureho ikintu cyose cyadutandukanya n'Imana kikaba cyatubuza ubugingo. Rero iki ni cyo gihe cyacu cyo kubyaza umusaruro. Amakuru menshi turayumva, abapasiteri bahora batubwiriza, batubwira kwihana ibyaha tugasanga Yesu. Amakorari araririmba tukabyumva, abavugabutumwa batandukanye baraza bakatubwiriza tukumva. Iki ni igihe cyo gufata icyemezo, haleluya, kugira ngo ubwo Yesu Kristo azaba aje kujyana be, natwe tuzamusanganire, natwe tuzaboneke mu nkuge ya Yesu, haleluya. Natwe Yesu namara gufunga, azafunge hari ahantu turi, tutari kuririra mu muriro, nk'uko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Bariya bose bararimbutse kuko amazi ntabwo yari kubarenga ngo baze guhumeka, ntabwo byari bushoboke. Ariko Nowa wari mu nkuge, inkuge yaragiye irareremba, haleluya, ireremba hejuru y'amazi, nta kintu na kimwe babaye kugeza igihe amazi yakamiye. Natwe rero nidukiranuka, tukemera kuba muri Yesu neza, haleluya, tukemera kuva muri bya bindi bidatunganye, ndetse twanaramuka ducumuye tukegera Yesu tukavuga ngo: "Umwami Yesu, twakoze nabi, twatandukiriye, tweze udutunganye," amaraso ya Yesu azaduhumanura, maze Umwami Yesu naza gutwara itorero rye agasanga dukiranuka, natwe tuzamusanganira twishimye, haleluya. Ndabifuriza kugira icyifuzo, ndabifuriza kugira intego yo gukiranuka mu gihe nk'iki. Turi mu minsi ya nyuma, turi mu minsi twabwiwe, ntacyo dutegereje ngo gisohore, byose twarabihanuriwe, ibyahanuwe byose byadusohoreyeho. Reka dusabe kwezwa. Ezwa muri iyi minsi. Nujya ubona watandukiriye, ubwire Umwami Yesu ngo: "Umwami Yesu, mbabarira," kugira ngo ubwo azaba aje kuri ya saha tutazi, kuri wa munsi tudatekereza, azasange nawe uri ukiranuka, ukizwa no gukiranuka kwawe, nk'uko Nowa yakijijwe no gukiranuka kwe. Reka dusenge Imana. Icyifuzo nshaka ko tugira, dusabe Yesu atweze, aduhindure ibikoresho bye, kandi aduhe imbaraga zo kumukorera kugeza igihe azazira. Reka dusenge Imana. Mwami Imana yacu, uri ingabo idukingira, uri amahoro yacu, uri ibyiringiro byacu. Mwami wacu Yesu, icyakuzanye ku isi ngo ni ukugira ngo tubone ubugingo kandi bwinshi. Ntabwo wazanwe no kugira ngo tubabare, ntabwo wazanwe no kutubabaza, oya, ahubwo wazanwe no kudukiza ukaturokora, nk'uko wakijije Nowa ukamurinda gutwarwa n'amazi yaragukiranukiye. Natwe turifuza ko duha imbaraga zo kugukiranukira, kugira ngo kuri wa munsi w'imperuka umuriro utazatugeraho, mu izina rya Yesu. Ndagusabye kugira ngo buri wese wakiriye ijambo agire imbaraga, agire imbaraga z'umutima, agire imbaraga z'Umwuka Wera. Ibimurangaza arimo ahindukira abivemo, ibitagira umumaro abivemo. Icyo wishimira, Kirisito, ngo ni imitima imenetse. Icyo twifuza ni uko watubabarira, icyo twifuza ni uko waduha imbaraga. Kandi Kirisito, niwamara kuduha imbaraga, uduhe kubwira n'abandi, kuko iminsi ari mibi, kuko igihe cyo kuza kwawe, Kirisito, kiri bugufi. Kandi icyo twifuza ni uko nitwakumva izo mbuzi, tube maso nk'uko ijambo ryawe bitubwira, ducunge izamu neza, twambare umwambaro wo gukiranuka, kugira Kirisito nuza gutwara abawe, twese tuzagusanganire twishimye. Ndagushimiye ku bwa buri umwe wese wakiriye iri jambo. Ndamusabira imbaraga, ndamusabira gukomera, ndamusabira guhinduka akava mu bidatunganye. Urakoze kuduhaye imbaraga twese, mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, amen.